Uhoraho arakubwira ati sohoka uhagarare ku musozi imbere y'Uhoraho, dore Uhoraho araje. Tubisoma mu gitabo cya mbere cy'Abami, umutwe wa 19, umurongo wa 11. Turi muri guma mu rugo. Wifuzaga gusura inshuti, hari aho udashobora kurenga. Wateganyije imishinga, wari ufite inzozi na gahunda wifuzaga kugeraho. Hari ibitagushobokeye nk'umwana w'umuntu, nyamara Uhoraho ugenga byose, ufite ubuzima bwawe mu biganza bye, antumye kuguhumuriza wowe uhungabanye, antumye kuguhoza wowe uri mu gahinda, antumye kugukomeza wowe wacitse intege, antumye kugutabara wowe wagirijwe, antumye kukuruhura wowe uremerewe, kuko nta kinanira Imana. Muri Luka umutwe wa mbere umurongo wa 37, uri imbere y'ibidashoboka kubw'umwana w'umuntu, uribaza byinshi udafite igisubizo, urabona imbere utahafitiye amizero, ufite ubwoba, ufite intimba, uri mu kibazo, mu kigeragezo, uribaza ukabura ugusubiza. Uyu munsi isezerano ry'Imana nuko yongera kukubwira ngo sohoka uhagarare imbere y'Uhoraho, si imbere y'abantu, si imbere y'ibintu. Uhoraho araje, aje kukugenderera, aje kuguhumuriza, aje kugutabara. Ni igihe cyo gutabarwa kwawe, ni igihe cyo kwiringira kwawe, ni igihe cyo kwizera no kwemera ko nta kinanira Imana. Erega byose bishobokera uwemera. Muri Mariko umutwe wa 9 umurongo wa 24, ni ijambo Yesu Kristo ubwe akubwira. Hari ibigushobokera kubera ubushobozi bw'Imana. Igihe cyawe ni igihe cy'umugisha. Niyo mpamvu kuri iki cyumweru twongeye guhurira hamwe ngo duhagarare imbere y'Uhoraho, dusengere abarwayi,
tubohore ababoshwe n'ingoyi zinyuranye z'ubuzima, tuhumurize abashavuye ndetse dutabare kandi dutabaze Imana kugira ngo yigaragaze muri ibi bihe turimo. Niba wemera urabona ikuzo ry'Imana. Ni kuri iki cyumweru sambiri y'umugoroba ku masaha yo mu Rwanda no mu Burayi, samunani ku masaha ya Ottawa muri Canada. Muze abarushye n'abaremerewe, hari uwabagiriye isezerano ababwira ati nzabaruhura. Ngwino Kristo akubere igisubizo mu bihe urimo, yigaragaze nk'umubyeyi w'impuhwe zose.